twongeye kubasuhuza, ariko nubwo twongeye kubasuhuza ni incamugongo, ni agahinda gusa kuri Dorcas. Ni mu gihe rero uyu Dorcas avukana na Vestina. Mu kiganiro nabakoreye ubushize nuko nabashije kuba nabasobanurira Dorcas uwo ari we na Vestina uwo ari we. Ndizera ko mwabashije kuba mwasobanukirwa. Nduzi yuko abenshi ko badakunda kumenya kubatandukanya. Ni mu gihe rero umukobwa bita Dorcas ari mu buzima bushaririwe ndetse burimo ibibazo byinshi cyane kugeza kuri izi saha, aho uyu mukobwa Vestina na Dorcas umwe muri bo we agiye gusubira ku ishuri. Rero mu bagiye gusubira ku ishuri ni Vestina, aho Dorcas we akaba yaratewe inda n'umusore wamwigishaga, ndetse bakavuga ko ndetse bakanasobanura ko baba ari mu rukundo rukomeye cyane. Mu minsi yashije muzi koko nigeze kubagezaho ikiganiro cy'ubutumwa yagiranaga n'uyu muhungu, ariko tuza kumenya ko nanone hari indi imyitwarire itari kugaragara neza ndetse itari kugaragara mu ishusho ryiza cyane, ubwo aba bana ari abarokore. Ariko ikintu cyaje kudutangaza ni ukujya kubabona bambaye amakabutura ndetse ari segisi. Ariko ibi ngibi ni ibyaje gutungura umuntu. Si ibyo ngibyo twari tuje kuvuga gusa, ahubwo hari ibindi nabyo byari bituzanye. Aho kugeza kuri izi saha urwego rwa Ribu rufite kwinjira muri ibi bibazo bikomeye cyane. Mu yindi nkuru ikomeye cyane, uyu mukobwa Dorcas ni mu gihe ari mu buzima butamworoheye rwose, akaba ari kuvuga ko byanze bikunze ari mu buzima bushaririye, ndetse aho manager we atigeze abyakira neza mu byaje kuba kuri uyu mukobwa Dorcas yabawe. Aba bana ubundi mu busanzwe tuzi ko bafite igikundiro mu bihangano byabo, bafite igikundiro kidasanzwe rwose. Aho nanjye ubwanjye naje kumva iyi nkuru mwumva ineye agahinda. Gusa mbere na mbere banza ukande kuri ako kazugera, ndetse ukande subscribe, like, share, comment, utibagiwe gukanda aho hijya kuri ako kazugera nyine, kugira ngo mujye mubona inkuru zacu buri uko zigiyeho n'uko zirimo zicicikana. Tuzaba tugenda tuzibagezaho nazo nta kibazo. Ni mu gihe hashobora kuba harimo hategurwa kwiyambaza urwego rw'ubugenzacyaha. Njyaba abana ngenda nabemera. Abana ndanabemera, ariko ikintu kimbabaje cya mbere na mbere ni uburyo baje gushukwa, ni uburyo baje kuyobywa n'uyu musore, akaba ashyize yandagaje uyu mukobwa ku karubanda. Gusa uyu musore mu bavuga ndetse no mu bamuzi bavuga ko uyu musore yishoboye, yuko ububasha bwo kumutunga ko atabubura. Ariko ibi ngibi ntabwo byigeze bishimisha muri Ndahabi Irene, bitewe n'ibi bibazo byagiye bigaragara hirya no hino. Data we, ubuvesite nawe agiye kwiga nakosha amashosho media y'iki gihe rero ryamaze kunyobera rwose. Ati Sabe afashwe atari ku gipangu avuye gusambana n'umugore w'abandi. Abandi bati twaje kugaragaza aya mashusho kugira ngo Abanyarwanda mumenye aho kuri kwirigwa beshya yigisha ku isheni ye ngo abagore ngo barasenyewe biki n'iki. Ninjye washatse kugira ngo mbereke aho kuri kwa Sabe ajya reka kwijijisha hariya. Abandi bati Sabe biriya bintu ntabwo bishoboka, ariko nanjye byaranunguye
Ntabwo nari nzi yuko usabye ko byamubaho, ntabwo bishoboka, ni ikosa ritabaho. Ariko nyine iyo byabaye ho nta kundi, nanjye gusa naje kubyemera nyuma. Ariko si ibyo ngibyo nari nshaka kuvuga, reka twiganire kuri aba bana. Nuko nari ndi kuvuga ko showbiz ikomeje kuba umwanda muri iki kibuga cya YouTube. Tugikomeza rero, aba bana nuko bikomeje kugenda biba kasamutwe. Ariko ubu Vestina akaba agiye kwerekeza ku ishuri, ariko murumuna we akaba agiye gusigara mu rugo bitewe n'uko hari ikintu kitari kugenda neza, hari ikintu kiri kugaragara nabi. Ndetse murabona yuko anakuriwe, akuriwe rwose, afite inda, ibintu biteye agahinda. Muri kubona ko aho hirya ku ifoto hari akantu k'agafureshe kari kwerekana ubuzima bwabo ndetse n'aho yibera. Iyi foto ayivanye ku kinyamakuru nabashije kuba natangaza. Ariko nyine uri ibyavuzwe n'umuntu umwe bikavugwa n'umuntu wa kabiri mwuka byaramwe, muri bande bo kubishidikanyaho mwagiye mwemera ko natwe kutuba twavunitse tujya kuzishakisha izo nkuru, kuki muba mushaka guhakana? Weho nimba ushaka kuba umuntu w'inyoza wo kumenya amakuru 5/5 meza cyane yizewe, ibasha gukanda kuri ako kazogera. Tugikomeza, ubwo mu minsi iri imbere M.I. Irene yabashije kuba yagirana ibiganiro n'aba bakobwa. Ni mu gihe kandi yari yashije iminsi bamaze gusohora indirimbo ya Neema, ndetse aza kubakoresha icyo kiganiro bamaze kuzuza 1 million ya views. Aba bana bagiye ku itangazamakuru rya M.I. Irene bashimira uwabasapotinze wese, ndetse bashimira n'ababigizemo uruhare kugira ngo babe abari bo mu kuva mu buzima bari barimo butorohewe. Ariko Torokasi ndabona yabusubiyemo, simuciriye urubanza ariko ndabona yabusubiyemo, kuko iyi foto iteye agahinda, iranababaje. Ni ibintu bitabaho kumva ko Dorokasi asubiye muri ubu buzima. Ntabwo uyu musore afite ibibazo, uyu musore amuteye inda. Ubushize twabazaniye ubutumwa yagiye agirana n'uyu musore, bari bari mu bihe byiza. Gusa uyu musore ntiyanga uyu mwana, ntabwo bishoboka. Ahubwo ntibiba ngombwa arijya ari bwamugira umugore, kuko n'ubundi imyaka arayujuje. Imyaka si imyaka barayigabanyije, imyaka 20 umwana aba agomba gutorwa hasi kabisa, umusore akirongorera rwose to yuko aba amaze gukura. Kandi urabona ko nta n'ikindi banashigaje, rega barakuze none. Amashuri kandi yanayakomeza. Yarashatse, ubu ngubu ibintu bisigaye byaroroshye, ni ibintu bitari byo gutekerezwaho cyane. Ariko mbabwire mwa basore, umuntu bita M.I. Irene afite ububabare budasanzwe, afite ububabare utari ubwo gukinishwa kugeza kuri izi saha, bishobora no kuba byamuviramo ingaruka bitewe n'ibyo yumvishe. Umutipe ari seriye bro. Noneho ku bana be yizamuriraga, ni ibintu biba biteye agahinda. Ariko nyine nta kundi byagenda. Ubu rero uyu mukobwa akimara gutangarizwa ko ari mu buzima bushabiriye, ndetse atazajya kwiga, hagiyeyo umwe, ndetse kugeza kuri izi saha
bikaba bivugwa ko byanze bikunze byakagombye gukurikiranwa abakora urugomo nk'uru nguru bitwaje izina ry'ukuntu ari abantu bakomeye, bakagombye guhanwa n'itegeko ribireba. Impamvu nari mbashije kuba navuga ibi ngibi, umuhungu bita Sabe w'igitangazamakuru cya Isimbi TV, nuko nawe yari amaze iminsi afata abana b'abandi akabakangisha amafaranga, akabakangisha ko ari umuntu ukomeye cyane mu buryo butari bwiza cyane, ariko bikaza gukorwa mu buryo bw'ibanga hari hatari hamenyekana ikosa ry'uyu mugabo. Reka dusoreze hano rero turajya tugeze.